Ndi Papa Sava. Ariko se Madede, ku buryo uvuga mu bantu ngo ntabwo uzahana umugabo wawe yagiye, ese wabibwira nde? Mbese nigendere Marigari, turaza kongera mbaye Oya Dafi, ntugashege gutyo. None mbigenze Tubanze nte? turangize urubanza ruri ahangaha, turajyanirana. Ngeze singiye mu isoko guhaha. Widusaba mu nama. Niko wa mugani, reka ndebe iyo biva n'iyo bijya. Ariko se Reka reka turebe. Ibintu nabyo bisigaye bibaho, ntabwo nzi ibyo ari byo. Niko Madede, ubu muba mushatse mwabiteguye, mbwiza ukuri. Eh? Ubu ngubu ugatinyuka ngo umugabo ntabwo uzi aho ari, ibyo se ni ibiki? Nibura se yagiye yirengeje inkongoro zingahe, Madede? Tubwire. Ese ko yabyutse akagenda nk'ugiye kwihagarika, akagenda nkategereza ko agaruka nkaheba, ngewe ubwo ngubwo ngewe. Barakubaza iby'inkongoro. Yirengeje inkongoro zingahe se nibura? Inkongoro? Inkongoro nyine. Inkongoro se hajya dati hari amata twasanze hano? Barakubaza icyuma cyaraye giseye. Icyuma cyo kwa Karisiti se hari akunze? Yewe. Ariko ubwo Ariko uwapfuye yarihuse, ariko uzi mwebwe muramubaza ibiki bindi? Madede, ufite imyaka ingahe? 26. Ukaba utashobora kumva amarembo? Ngo ni bya byo kuvuga ngo udafite nyirasenge arisenga, kuko ntabwo wambwira ukuri ku myaka yawe 26 wowe utazi ibintu nk'ibyo ngibyo. Ariko rero nanjye ibyo by'ibyuma mvuga ntabyo numva pe, sinzi ibyo ari byo. Si ishyano ra. Kandi natwe tukaba tuvuga ngo dufite abantu ubu, ku buryo bakubaza bati umuvuba waraye uvubatse, hanyuma bajyana n'inyundo kuri akirime baranagura no Ntabwo nari nasanze byo ndabyumva. Amasheni. Nyine barimo baravuga ngo yakwakwanyije fresh nyine, ngo ibintu ni bye, ntibivuga niba byarankwakwanye. Ibyo murabizi. Nta kintu nabonye pe. Ngo iki? Ntacyo yakumariye. None se ko nyine nijoro namwegereye, yarangiza akankabukira, akajya ansunika akanyiyama. Dede, ubwo urambwira ngo igihe umugabo wawe yagendeye, reba amasaha ntageze, noneho yagiye nta n'ikintu. Mana yanjye we. Madede, urumva uri muzima? Urumva utekanye? Yagiye nka sangahe noneho? Yagiye saa 12 za mu gitondo. Turabaririza ahantu hose Ariko rero, dukeka ko yaba ari. ndi kumva hari hakeye Umva ariko. nkubwire, Reka ni ukuri twumve. twagerageje turabaririza, tubwira ko ntawe babonye. None si ubwo koko twahita dutanga itangazo kuri radiyo? Yagiye Ariko se n'ubundi ko numva hari hakeye, saa ubundi 12. Ko nta utava ngo hari inyamaswa yamuriye. None se mwa bantu mwe, twemeze ko bamushimuse? Ku manywa? Ashimutwa nande koko? Ninde se ubundi? Ninde se? Hari ishyamba yagiye ko yagiyeho? Se yambaye neza, ubona yiteguye. Ese ibi turabyita Papa Sava? Wari we muntu mukuru dufite ahangana, Ndimbati ntazi aho yagiye, turabyita. Bipfira ku bagore nk'aba bashaka ntibamenye no kwita ku bagabo babo. Ariko Ese umugabo yamubwira iki? Nta kintu Ariko se yamubwira. ubundi Madede, reka nkubaze basi, mu masaha mwamaranye mu ijoro, ugeze wumva dendo hari ukuntu ifata umurego ukuntu? Dendo se arabyumva? Wumvishe ndembo? Biruta wenda. Hanyuma uruzeti, wumva ni uruzeti, ndende izana urwakwa n'akanwa. Yego, Na ndembo reka babwire ko atayizi. Yego, yigeze kugira umurego cyane, akajya nkorakoraho, ariko nyine ntiyagira ikintu akora. Arangije ahita ahindukira, antera umugongo, atangira kwinyoza nyine. Burinda bucya nta Nyamara kintu. ibintu byangaha birakomeye, nubwo mubigira None se ibintu ibi byoroshye. turabyita ngo iki none? Birakomeye. Siyo mpamvu se twari twabona. Abageni b'ejo. Ariko nk'ubu urabizi icyabimara, Digidigi abaye ahabonetse yabisobanura. Kandi yabuze. None aravaye. Ibaze saa 12, tugeze saa 8, saa 9. Ataba yaniye. Niwe ikibazo kiri nawe. None se telefone ntabwo zicamo? Ni agahinde. Ese ubwo si bwo? Niwe namwumva. Ni Digidigi. Murabona se Digidigi atabaye isake? Ese ko mbona hano hateranye ibintu by'isuku, koperative yaje hano twese. Jarike, si uri inshuti yanjye? Ndi inshuti yawe magara. Nasinze. Oya rwose. By'agateganyo. Bye, telefone yanjye iri? Twayigwatirije. Mbese Kirima, Uyu uyu muvanye. Ku munsi wa mbere ni uku kwaguca umaye kuko Digidi. Wamwibarije se nguyu? Kuri uyu munsi koko, ako Digidi ni ibi ngibi. Se Muvanye. Mwibarije se nguyu. Hano habaye iki kwanza ku buryo ushobora kwicara? Jewe reka nkubwire, nongera kumfata ko ngende hagaze neza, ariko mfata gatoya, mfata gatoya. Bo Dativa, Dativa, si wowe mutinyisha? None se ku buryo mama uraseka, urabona bisekeje koko? Dafi, Dafi, hari ibirongoranwa n'ibitwikurura wabonye bazana? Ejo sinabonye bapakurura, Basava ntabyo wabonye? Bapakurura Basava ntabyo wabonye? Ubusahani bwa parasitike n'ubu n'agasambi ka nta kigenda kazi rope bazanye, nibyo uvuga ngo bagize? Niko Dafi, wigeze ubona amvero, ubona n'igotora nshyashya bapakurura ejo mu birongoranwa? Ndumva ntabyo nabonye. Ese Madede, mu birongoranwa byaje hari igare ryaje n'intuza? Amvero nefu. Igare ni matora nefu double. Aha, ku buryo rero ntaryo uyobewe ko umuryango wo kwa Digidigi umuntu uwo ari we wese uwushingiwemo agomba kujyana igare na matora. Uretse n'icyo, ku buryo njye ntabyo narinzi, nari kubibwirwa n'iki ko nta kintu siyatina papa saba, ku buryo rero Dativa mutinyisha atinyuka koma inyuma, urumva y'umuntu nk'uyu nguyu, ubwo se wari urukasi inyuma y'iki bure bari ku no le problème. Jewe nicyo kintu nashaka kuyomba bwire papa sava, ubwo ndi umuntu mubi. Oya oya, ntabwo. None se sinarongoye Madederi dararove rwose, chouchou, mon amour de la vie pour toujours, ku buryo iwanyu bakuzana nta gare uzanye, nta n'igodora nk'uko byavuzwe haruguru, ukicara ukambwa ngo ntabwo nabikubwiye. Noneho urabimenye, ugiye kugenda ubwire ababyeyi nahaye inkwano yanjye, barimo wivimviramo cyane ko ari igihe wambitse sikoti, nanjye waguriye nyina igitenge. None afere ziri z'ubu za famiye turime, ariko ntakimenye. Noneho ifokoroto n'irisosi, genda ubwire iwanyu uti mubyohereze, ariko kumugereka, urumva nda se mwimvunisha nda nta n'umwe washyingiwe. Andariko noneho mu rwego rwo kugira ngo dukore neza nk'ikivandimwe, papa sava daramuru etime ibyo ubona ni bikeya, genda ujye gushaka imyambaro y'ababyeyi yizihiye umuganjizi Jean Bosco. Imyambaro kandi ntumvunishe. Ukaba uzanye intobo gusa se n'umuhoko? Harya n'amavuta y'inka bakenewe. Ahubwo nagutwikumwe ndabona ntabwo yazanye. Ibyo byo wenda ntabwo ari ikibazo, niba yabishegeye nta kibazo, ahubwo se azaguma aha ngaha mpaka tumeze ko mbona n'imvura itari kugwa nibura ngo dushibuke. Ariko si ubundi Marigari, ibintu byose ko ari ukuruhiriza ubusa, ubundi bimaze iki koko? Bimaze iki se? Bimaze iki? Nanjye ari njye, Bimaze iki? Ku buryo utinyuka rero ukagenda ukajya inyuma y'ibintu bimeze gutya nka Pedro Shandera. Hari ibintu dukwiye kumva ahangaha, sibyo? Ushaka kumva ntacyo bimaze cyangwa uwawe akumva ntacyo bimaze, sibyo? Ariko menya ko hari ababikunda n'abatabikunda, hakaba n'ababyimitse. Mujya gushakana mutaganiriye. Muri iki gihe sabona. Kuki mutaganira? Urinda gupfa ibyo bintu akantu koroshye. Ku buryo noneho nubwo naba ndi umuntu uciriritse, Bakwikora bakagenda bakanzanira umukobwa utujuje ubuziranenge. Umutinyisha. Urumva, noneho umutinyisha puresi akabikora ataraganira nawe. Ariko se njye Mukanzana noneho, reka noneho nababwira n'ikintu mutaramunasi. Noneho nanababwira, noneho nanjye naza rimwe, urumva, naza rimwe njye nyibabwiza ukuri, urumva, njye nanyoye, noneho nasinze, noneho njye nabivuze ngo namenya yuko iwacu nta nka zishobora kugira gute muzi Kinyarwanda. Kurisha mu rwuri. Ntabwo zarisha mu rwuri rudaciye. Bivuga ngo rero ndarekura ibi ngibi, ndekura n'urukundo rwanjye n'ubu. Fata rero. Madede, ndabona umbabaje no kuri. Akira mutinyisha. Ariko se bifate wowe. Azayica iza. Noneho rero mu gihe akirimo ashaka imyambaro myiza y'ababyeyi kugira ngo mbashe nanjye kureba ukuntu kubita inyarwanda nyine bugacya, nanjye numva nanjye ikinovera cy'urukundo mbaye ngize ne. None se duhekeshe None n'uwo basenze cyangwa asigarane na nyiragitaramo? Mujyane iyi pirate yanyu, nimurangiza mumenye uko mugomba kujya mubanza mukuzuza ibisabwa kugira ngo muzane ibintu bifite ubuziranenge. Ubuziranenge. But I love you very much, love you. Urangije mubyumvikanaho kandi ubwo inshuti ejo pera pa. Digidi, ubwo duhekeshe? Ntabwo ari uguhekesha parite. Urugo rusenyuke koko kubera ibintu. Kuko se nta Jari. ntabwo senge koko. Karame. Shaka ingobyi n'abahetse. Ubuse. Rajodi she parite madede. Ubuse koko.